الو، ميزة بيت ميزة بيت. نصوح ngo amakuru yanyu aho ngaho mwibereye Kano uri muranyuga Ego uwo muvugana wamumenye. Oya, abakumenye. So ikintu kinzanye Crania nge banyita babalao. Ibintu bimaze iminsi bivugwa ngo yuko urimo kurya amafaranga ya etage, urumva? Ngo bimeze bite? Nibyo sibyo? Cyose babivugiye amafaranga ya etage igenda ite meze ite? Bimaze iminsi bivugwa ngo ati mu muhanda rwose ngo amafaranga ngo arimo yahekenya ngo ari etage ngo y'umusore w'umudiaspora muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aca hirya aca hino imbuga nkoranyambaga bose barimo barasakuza ati umukobwa rwose muri Kigali ngo yariye ngo amafaranga ngo y'umusore ngo arangije ngo amutayahuzo ngo umukobwa ngo nta wundi ngo ni icyama muri sinema nyarwanda bita Crane. Bimaze iminsi bivugwa, bimaze nta nubwo ari iminsi mike, ni nk'icyumwe kimwe se ahubwo ibyumweru birenga nka bitatu. Ufite umwanya ngo tubiganireho? Mwese ubwo umuntu urya amafaranga y'itaje y'umuntu ubwo byaba byagenze gute se? Umusore ngo afite etaje mu bumbu bugesera ngo arayizamuye rwose ngo araruha mu mafaranga ye yakoreye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umudiaspora nka hanyuma arayima ngo nk'umudiaspora nk'abandi nyine kugira ngo yiteze imbere ngo amaze kuyizamura avuga ati none igihe kirageze ngo ni nk'umugabo ninyare mu isunzunza n'umwana w'umukobwa wa mbere mwiza icyuki mu murwa mushyire muri ino etaje ngo arangije ngo aragenda ngo ayikwandikaho ngo urangije ngo urabyuka mu gitondo ngo uramubwira ati soka muri ino nzu ngo ntago ari yawe ngo niwe ufite inzu rwose mu mujyi wa Kigali. Ibyo bintu nibyo ntago ari byo. Njye ndi kubanza kwibaza yanyanditse mu buhe buryo se? Kandi ibyo nicyo kibazo, nicyo kibazo. Ubwo mu magambo make wenda mbigufashijemo, icyo nzi cyo nuko umuntu kugira ngo mube mwakwandikana imitungo hari uburyo bubiri mu mategeko. Ibyo byose cya mbere ni uko muba mwarasezeranye, uvuga ngo mwasezeranye mu mategeko ya Repubulika y'u Rwanda. Uwo musore w'umunyadiaspora arimo kuvuga ngo wariri etaje mwarasezeranye? Ntabwo twasezeranye. Wabisobanura kabivuga? Reka narabibonye babyandika bavuga ngo nakoze divorce n'umudiaspora. Ntabwo nigeze nkora divorce n'umudiaspora kuko nta nubwo twasezeranye. Ikindi ntabwo numva ukuntu ukora ntabwo numva ukuntu ugabana imitungo cyangwa se ushobora gufata ibintu by'umuntu mutasezeranye cyangwa se ushobora gutwara kugabana n'umuntu imitungo ye mutarasezeranye. Numvise abisobanura hari aho yabivuze avuga ko nawe ibyo yabyumvise yumva ko avuga ko ari ibihuha ko bitiye. Niba nyir'ubwite abihakana ubivuga ashingira kuki? Agamije iki? Nyir'ubwite arivugiye ngo ibyo ntabwo byabayeho? Ego, ubwite we yarabihakanye aravuga deka barabeshya. Ati iyo yavuze ko afite etaje ariko? Oya, nta nubwo yavuze ko ayifite kuko simbizi niba nayifite cyangwa atayifite. We yahakanye avuga yuko ibyo bintu abantu bagenda bavuga ngo mu mbuga nkoranyambaga yuko ngo wari etaje ngo y'umuntu n'ibiki n'ibiki yuko atari ibyo, ati uwo mukobwa murimo muramubeshyera. Niko bimeze? Ya, yarabisobanuye ko ibyo bintu bitigeze bibaho. Bitigeze bibaho? None ibintu ibyo kuvuga yuko ngo mwako ngo we nawe ngo mwakoze divorce, urumva? Ari naho bashingiye yuko ngo anamuriye n'imitungo, nibyo koko mwa? Okay, mbere na mbere mwarakundanye ubwo mukora divorce ngo urangije mu muryi imitungo ngo aya hari ibintu byinshi mwe bikonya bivugwa kwati ngo urumva? Bimaze iminsi binza hari byinshi cyane nkavuga ati se ibi bintu ndabateka ni hamagara nyiri ubwite buri ikintu bacaka nuko n'abantu badukurikiye n'abantu bankurikira urumva bamenye ukuri kwanya, ukuri kwanya ko wewe wakwivugira ukavuga ati ngiyewe mu mutima wanjye ibintu nuko nko bihagaze ntago nzabisubiramo, ukuri kwanje nuko nguko, ukuri kwawe nuko uhi?
ukuri kwanjye ni uko nta divorce nakoze n'umu diaspora kuko ntitwasezeranye. Ukundi kuri ni uko iyo mitungo ntabwo twari kuyigabana kandi tutarasezeranye. Sindi umugore we, wenda w'isezerano mvuga ngo twagabanye imitungo kuko twasezeranye. Ikindi ni uko mu diaspora nta mitungo yenzi, nta mbese ibyo byose bavuga ni ibihuha, nta na kimwe ngiye mbibonye kuriya nk'uko nawe ubibona, nk'uko undi wese yabibonye, nanjye uko mwabibonye n'uko nk'uko nabibonye. Muri make ibivugwa kuri wowe ni agatwiko nyine, ni agatwiko kari aho ngaho karimo kugenda agatwiko, ibyandi dusanzwe byo gutwika imihanda. Ibivugwa byose kuri njyewe nta kintu mbiziho, uko mwabibonye niko nanjye nabibonye. Uwo musore se uramuzi, wenda mwarahuye, uramuzi, mwaraganiriye, bimeze bite? Kwamuzi ndamuzi. Uramuzi? Yego. Ariko ni umuntu none kuri wowe ucheke ibintu byaturutse? Ika nkubwire ntabwo nzi ahantu byaturutse. Sinzi niba bivuze icyo yari agamije, sinzi icyo yari agambiriye. Hari igihe gito umuntu abyuka mu gitondo akumva wenda ashobora kuza gusebya umuntu cyangwa se kwanduza izina ry'umuntu bitewe wenda n'inyungu ze bwite cyangwa n'icyo ashaka n'icyo atekereza cyangwa se n'uwo bari gukorana. Ntikwereka byite gutyo kuko ntabwo numva ukuntu umuntu abyuka mu gitondo agakwiza ikinyoma, agakwiza inkuru abizi neza ko ari ikinyoma, agakwiza inkuru atazihagazeho. Sinzi icyo yagendeyeho, ariko buriya aragifite, ntabwo twabitindaho gusa. Ibyo ibyo ni byanyu ndavuga ngo wena avuga ati reka ati nimba nahuye, nimba mwarahuye mukaba muziranye, akaba ati niko umwe mu bakobwa ba mbere ngo mu rwa Kigali ni gute ntavu najya hariya navuga ati agatwiko nyine ntubizi se ijyana ikijyana ndagikoma urumva aba ijyana ndagikoma ngo gutya na gutya kujya akabona cyangwa wenda akaba yaraguhamagaye ukanga kumwitaba wenda wari waramwijeje ibitangaza noneho bwajya mu gitondo yahamagara agasanga nimero compose urumva akadabati sha ngo baretse nkwereke urumva ngo reka ngende mbanze mbwira abajama banjye yuko ngo bimeze gutya na gutya urumva icyo nzi cy'abasore mushaka kugenda akabati kugira ngo ngende nemeze bagenzi banjye ngomba gutanga proof zose zishoboka yuko ewana njyewe narabirangije n'ikimenyimenyi ngiye mfite ngo inzu ngo bimeze gutya na gutya akabati sha urimo urabeshya ngo mane ngo etaje yanjye yaranayijyanye oya ibyo ni ibihuha ni ibinyoma. Nawe ntekereza ko atabivuga kuko yaba azi neza ko ibyo avuga atari ukuri, cyane ko icyiza yarabivuze yarabisobanuye. Rero ayo makuru siyo. So sinshaka kukubaza ibintu byinshi wenda dushaka kuvugaho niba utabivuga cyangwa utagira gute. Uyu musore murakunda na mwarakundanye bihagaze bite? Nta kintu mbivugaho. Okay, ufite umukunzi? Ego. Nuwo nguwo uwo musore urimo kuvugwa w'umu diaspora? Okay, ufite umukunzi w'umu diaspora? Dekati umba keke uvuge we isobanure, ufite umukunzi w'umu diaspora cyangwa nta mukunzi w'umu diaspora ufite? Deka icyo kintu nta kintu ndi bukivugeho. Gusa icyo wavuga cyo aka kanya nuko ibyavuzwe ari ibinyoma. Icyo navuga muri aka kanya nuko icyo ibintu byose amakuru yose kuva ku nkuru ya mbere kugera ku ya nyuma nuko nabibonye, nta kintu mbiziho. Uvuga ngo bivuze ngo niba nta kintu mbiziho ni ibinyoma. Ntango nahenze ko nguhamagaye wiryamye ahantu ngo mu kintu cy'icyetaje muturirwa ngo hafi y'inyamata ngo no kuri pisine ngo ifite akantu k'akaji urumva, hariho akantu k'akaremoni urumva, uryamye ngo urimo kureba ngo hahandi ngo mu nkengero hafi ngo utumbere ikibuga cy'indege ngo niho ngo usigaye wibera. Sha ni ukuri ntanubwo ngira ngo hari nteganya kuhaba. Ukubera iki se utahaba kandi aba diaspora barahari bafite nga metaje sha urimo biki? Ariko abantu bavuga ibyo bashaka. Izo nkuru narazibonye zisibukira ahantu hatandukanye, hari abavuga ibyo ngibyo, hari abafata ibyo umuntu akina cyangwa se ibyo umuntu akora bagasanga arabihuza n'ubuzima bwe bwite bakavuga ibyo bashaka. Abo ngabo nabo bakwiye gufunguka mu mutwe, bagafunguka n'amaso, bakajya bamenya ibyo bavuga. None ndabizi social media especially nk'umuntu uri muri spotlight, nk'umukinnyi wa filimi,
Ibi bintu ntago bikubangamira wowe iyo wumvisha ibintu nk'ibyo ngibyo wise ibinyoma bikuvugwaho ntago bikubangamira. Birabangama kumva umuntu ashaka kuza kuguhamya ikintu utanazi cyangwa se cy'ikinyoma kandi kigakwira mu bantu mu mitima y'abantu abantu bakakizera bakumva ko koko icyo kintu ari ukuri. Nyine wowe birakubangamira birakubabaza ukibaza n'impamvu gusa nyine niyo si turimo nta hantu wabishikira. None nicyo wabwira abantu bakomeje kugenda ko nyiri ubwite ubwe ngo yivugiye yuko ibyo bintu atari byo abakomeza kugenda basa nkaho bapushinga iyo narrative yuko ngo hari amafaranga niba ari amafaranga ubwo n'amafaranga ngo ari ibintu byo mu diaspora ngo niki kandi birumvikana umuntu mutakoze mutashakanye mutadivorce mutageze gute wa murya inzu gute bishoboka gute abantu gusa bagenda bakwicira izina bimeze gutyo ni igiki wababwira muri aka kanya. Ikintu nababwira nyine ubwo byanze bikunze bajya bagerageza mu makuru batangaza bagashaka amakuru ya nyayo kuko ushobora gusanga n'uwabitangaje wa mungana ashobora kuba afite na source yaho ibyo bintu bituruka ariko igihe cyose umuntu agiye gutangaza inkuru ntekereza ko yakagombye kuba afite amakuru yizewe ya nyayo yashakishije ahagazeho takagombye gutyo. Okay, byumvikanye iyo topic. Urumwe mu bakinnyi ba filimi bakunzwe muri aka kanya aho ntago mbese abanyarwanda babitubwira urumva urumwe mu bakobwa beza ngo dufite muri sinema ntago ari ngo nako dufite muri sinema that's a fact. Urumva yuko abantu kuba bakuvugaho ari ibintu bishoboka cyane cyangwa kuba waba topic ya conversation ari hari possibility yuko bashobora kuba bashaka kubyuka mu gitondo bakaba ati nimba uyu muntu bamuvuza akantu nkaka ngaka niyo kaba ari gatoya abandi bakata bakagira kanini cyane kandi nta kintu kimwe gihari nyine urumva ko ibyo bintu bishoboka ko wenda ashobora kuba nta rwango umuntu agufite ariko ukwera kuri uwo muntu w'umustari tubivuge gutyo abantu bakaba ba ibi nka byari twita gutwika nyine bakabigira birebire kandi nta cyabaye ibyo si ko bishoboka. Yako ni bigaragaza ko wakoze kuko ntago bajya kukuvuga n'undi batakuzi. Nukuvuga ngo umuntu iyo agiye kukuvugaho nuko hari uburyo nyine hari icyo abakuziho hari uburyo abakuzi ntago abyuka mu gitondo. Ntekereza ko izo nkuru mu Rwanda hari abantu benshi zishobora kuba zavugwaho ariko ko umuntu yabyuka mu gitondo akifataga akavuga inkuru nuko abazi nawe aho yungukira niko ngiye mbitekereza. None se wowe kuki utabasubije cyangwa nuko nta kintu nta kintu wabonye nyine kukuzi ko niye mpamvu utabasubije wowe? Numvise bitari ngombwa ko mbasubiza narabibonye nyine ndavuga okay ko mfite impamvu kuko nanjye nzi ukuri kwanjye umutima wanjye ndabireka nyine ndavuga reka tubyihorere. Okay, none niki nabwira abantu? Abantu babwira ko ibyo bintu byose ari ibinyoma, ibyo bavuze byose ni ibinyoma nta kuri kurimo. Okay, all right, ngaye nguko. So niye mishe utagira ngo nzamwe no kuza kuvuga ngo ibi bigusa bwira abanyarwanda mushinga ubafite muri aka kanya rero ugikurikiye nimba ni ikihe niye gahunda bafite? Gahunda dufite n'undi tubarizwa mu ruganda rwa sinema no hari filime ndi gutegura bazayibona vuba. Ikindi nk'uko babizi ngiye kwamamariza kwa Decathlon mfite kampani y'ubwubatsi bayita ngo iki na agenda Creani Solution Group ikora ibintu bijyanye n'amapave n'amabaudi na kaburimbo zo makaritsiye batugane ubundi tubikorane ngahe nguko. Urakoze ubwo abandi baraza kugira icyo babivugaho ubwo gahunda nuko ukuri kwawe nuko nguko wivugiye yuko ikwako nemaze iminsi numva abo benshi banyandikiye bakaba bati hase bimeze bite ngibi kintu bikigurumba ngiye ndi kunzi ndi byane sindi wa muntu pa kugenda mu kigare gutya mba ngomba kubanza nkamenya makuru ya nyayo so natekereje ndabaga ati kugira amenya makuru ya nyayo kuko havuzwe side imwe y'ibintu runaka ibyavuzwa abantu benshi barabizi barabyumvishije ndabaga ati ikintu cyaba cyangwa se justice yabaho nuko nakwivugishiriza nyiri ubwite agatanga ukuri kwe so bwa nyuma ukuri kwawe ongera ugusubiremo ntabwo wigeze ukora ubukwe n'umu diaspora? Ntabwo ngeze nkora ubukwe n'umu diaspora, nta mitungo y'umu diaspora natwaye kuko ntabwo ndi umugore we twasezeranye ku buryo afite ubushobozi cyangwa uburenganzira bwo kugabana nawe imitungo ye.